umukunzi w'inzu y'ibitabo yanyoherereje agakuru kagufi cyane, aravuga ati Dashimo udushakiremo isomo. Nabasezeranyije ko bitewe n'uruhare mugira mu kiganiro, abantu benshi mumbaza cyangwa se inyigisho runaka mumbaza, burya muba mugize uruhare rukomeye cyane mu kiganiro, muba mubarije abantu benshi cyane bakurikira kino kiganiro. Niyo rero umaye inkuru runaka irimo isomo runaka, ushobora kuba uryumva ariko wenda ukavuga uti Dashimo nawe uze gushyiraho akawe, nzajya ngerageza uko nshoboye kugira ngo dukomeze kubana, ko ikiganiro ntabwo ari icyanjye gusa, ni icyanjye namwe ndetse ni n'icyanyu no kurushaho. Ako gakuru ke rero karavuga ngo igihe kimwe umusore muto yegereye sekuru yari umunyabwenge. Uwo musore muto yaraje kumugisha inama. Umusaza yabonye uwo musore ababaye anahangayitse, arangije aramubaza ati wabaye iki mwana wanjye? Umusore ati urabizi ndi imfubyi, ni wowe wenyine nsigaranye ugerageza kunyitaho mu bushobozi bwanjye, rero nje kukugisha inama. Ngerageza uko nshoboye nkakora cyane, ariko ubukungu bugakomeza bukifata nabi, kandi mu by'ukuri mbona ntako mba nagize. Niba ari inyatsi, niba nararozwe simbizi, ndagushaka irya mukuru ryamfasha guhagarara neza mu bijyanye n'ubukungu, kubera ko niba ari akazi ndakora nta bunebwe ngira, ariko kubera iki nahirwa mu bijyanye n'ubukungu. Mu guha inama umusaza yatangiye amubaza utubazo tworoshye cyane. Ati mbere yo kukugira inama ndashaka kubanza ukambwira amakuru agezweho mu myidagaduro. Byasaga naho ari ugusetsa. Umusaza ati ndumva nshaka kuyamenya rwose mwana wanjye. Umusore arondora amakuru menshi byamamare bitandukanye, iminota 20 ihirika akivuga amakuru y'imyidagaduro. Umusaza ati ngaho noneho nyuriramo no mu mikino numva ukuntu bihagaze mwana wa, turanshimishije cyane rwose mu myidagaduro. Umusore atondagura amakuru yose y'imikino yaranze ukwezi, isaha irirenga ari kuyatondagura. Umusaza ati ngaho nyuriramo n'amakuru ajyanye n'ubukungu mwana wa. Ati niki kigezweho mu bukungu? Ese isoko ryifashe gute muri iki gihe? Niki umuntu yashoramo? Umusore ati muze, iby'ubukungu byo rwose ntabwo mbikurikirana cyane. Umusaza ati harya waje kungisha inama zijyanye n'iki? Umusore ati ndifuza gutera imbere mu by'ubukungu rwose, kubera ko ngerageza ibishoboka byose ariko nkagumya ndi wa wundi. Umusaza ati rero nkurikije ikibazo nkubajije mu kanya, nakubajije ibibazo bibiri, kirayi cya gatatu kirakunanira. Ikibazo nsanze ari wowe. Ni gute ushaka gutera imbere mu by'ubukungu kandi umwanya wawe uwumarira mu mikino no mu myidagaduro? Uza amakuru y'imikino yose yabaye, uza amakuru y'ibyamamare byose, ariko nta makuru na make y'ubukungu uzi, kandi urashaka gutera imbere mu bukungu. Nyirabayazana w'ikibazo ufite rero ni wowe ubwawe, n'ibyo utakazaho umwanya wawe. Niba ushaka gutera imbere mu by'imikino ujye wita ku mikino cyane, nabonye unayizi cyane. Ariko niba ushaka gutera imbere mu by'ubukungu ujye wita ku by'ubukungu cyane. Niba ushaka gutera imbere mu myidagaduro ujye wita ku myidagaduro cyane. Ariko niba ushaka gutera imbere mu by'ubukungu ujye wita ku bikubaka mu bijyanye n'ubukungu bwawe. Ati Dashimo niba hari irindi somo washyiraho nawe uryongereho. Isomo rwose ririgaragaza neza, bihuye na bya bindi nkunda kugarukaho, iyo ubwonko budahugijwe n'ibibwubaka, ni ibintu bita byikora ko bita buba ingaruzwa muheto y'ibubusenya. Iyo ubwonko budahugiye mu kwiyungura ubumenyi, ni ibintu bita byikora ko bita buba ingaruzwa muheto y'imyidagaduro. Ibibazo byinshi abantu bafite muri iki gihe biterwa no kutagira ubushake bwo kwita ku bintu bibakangura cyangwa se ku bintu bibubaka, ahubwo bagahora bashishikajwe n'ibibanezeza. Ibanezeza byinshi rero biba bishingiye ku myidagaduro. Niyo mpamvu bavuga ko ubuzima bwose umuntu abayeho aba bukwiriye hakurikije ibyataho umwanya we cyane. Ntabwo ushobora kuba umutsinzi mu by'ubukungu mu gihe umwanya wawe munini utwarwa n'imyidagaduro. Ni nk'uko utaba umutsinzi mu myidagaduro mu gihe umwanya wawe munini utwarwa n'ubukungu. Byose bigenwa n'amahitamo y'aho umwanya wawe utikirira.
ntimwibuka se rya hame rya four banners? The four banners murayibuka? The four banners nigeze kuyivugaho. Burya mu buzima busanzwe twifuza ubuzima buri hamwe kandi buringaniye. Tuba dushaka ubuzima burimo byose. Nimvuga byose wenda ushobora kubihinira nko mu ngingo enye. Kuba dufite ubuzima buzira umuze, kuba twarakabije inzozi zacu, kuba dufite umuryango unezerewe, ndetse tugaragiwe n'inshuti z'umumaro. Ibyo bintu bitatu uramutse ubyujuje kuri iyi si, waba ufite ubuzima buri hamwe kandi buringaniye. Kuba dufite ubuzima buzira umuze ni ukuvuga ubuzima bwawe rwose nta kibazo. Kuba warakabije inzozi zawe, kuba ufite umuryango unezerewe ndetse ugaragiwe n'inshuti z'umumaro, ibyo bintu uramutse ubyujuje, nta muntu waba unezerewe nkawe kuri iyi si. Ibi rero biba byifuzwa n'abantu benshi, ariko bake gusa nibo babasha kubigeraho, kubera ko kugera kuri buri kimwe muri ibi ngibi bisaba kugira igitambo, ibindi bisigaye. Iryo ni ryo hame twize rya the four banners. Iyo ushatse kugira ubuzima buzira umuze, uhitamo kugira igitambo byibuze kimwe cyangwa bibiri bisigaye. Washaka gukabya inzozi, ugahitamo kugira igitambo kimwe cyangwa bibiri bisigaye. Washaka kugira inshuti nyinshi z'umumaro, nabwo bikaba uko nguko. Washaka umuryango mwiza, kubonera umwanya umufasha wawe, abana bawe n'umuryango muri rusange, nabyo bikagusaba kugira igitambo kimwe cyangwa bibiri bisigaye. Ni gake cyane wasanga umuntu w'umukire ku isi yarahiriwe n'urushako ku buryo afite umuryango unezerewe. Niba muzabona abakire benshi b'isi bahora muri divorce, cyangwa se ugasanga umukire wa mbere mu isi afite ubuzima buzira umuze, akaba agaragiwe n'inshuti nyinshi z'umumaro zimukunda bya nyabyo, zitamukundira amafaranga ye, ni gake cyane uzabibona muri iyi si. Ntabwo bipfa kubaho, niyo bibaye biba ku bantu mbarwa wabarira ku ntoki, kubera ko bisaba ko bimwe ubyigomwa mu kurengera ibindi. Niba uhisemo umuryango ugahitamo urugo, ubwo umwanya wawe munini urawuharira umuryango. Iby'amafaranga ubigendemo gake, iby'inzozi ubigendemo gake. Niba uhisemo amafaranga cyane, umwanya wawe urawuharira amafaranga. Iby'umuryango bigendemo gake, ibyo kwiyitaho ngo ugire ubuzima buzira umuze nabyo bigendemo gake. Ntabwo uba ukibonye umwanya uhagije wo gukora ka siporo, n'uba ukibonye umwanya uhagije wo kwita ku bana bawe n'ibindi bitandukanye. Ibi rero nibyo bigarukaho cyane iyo tuvuze theory ya the four banners. Nimvuga the four banners, ni theory igereranya ubuzima bwacu n'amashyiga ya gaze, ariko ni amashyiga 4. Iyi gaze iteka rwose. Ni ukuvuga ko iyi teori ushatse kuyishyira kuri gaze, ni nka gaze ifite amashyiga, ariko ushobora gutekaho inkono 4 zitandukanye icyarimwe kuri ayo mashyiga. Buri shyiga rigereranya n'ibintu wageraho mu buzima bwawe. Ishyiga rya mbere wenda uryita umuryango wawe, ishyiga rya kabiri uryita inshuti zawe, inshuti mizi, ishyiga rya gatatu uryita ubuzima buzira umuze, hanyuma ishyiga rya 4 uryita inzozi zawe cyangwa se akazi kawe. Tekereza noneho ko ayo mashyiga ya gaze afite ikigero ntarengwa cyo gucanwa kuri buri shyiga. Bivuze ko bidashoboka ko hari ishyiga ryarenza rigenzi ryaryo mu gucana cyane kurusha irindi. Yose acanwa n'ikigero kimwe. Niba yose acanwa n'ikigero kimwe, akaba ari 4, ubwo buri rimwe rifate nk'aho ricana ku kigero cya 25%, n'irindi bikabuko. Muri make nuyacanira rimwe yose, bya bindi by'ubuzima buringaniye navugaga, buri rimwe rizaba riri kuri 25% byo gucana. Ariko nucana 2 gusa, abiri asigaye azahita aba 50% kuri buri rimwe. Nucana rimwe gusa rizaba ari 100%, ariko nuyacanira rimwe, izo mbaraga 100% zizagabanywa ayo mashyiga yose uko ari 4. Muri make iyo ujimije rimwe, imbaraga zaryo zihita zijya mu yandi acanye gutyo gutyo gutyo. Kugira ngo ishyiga rimwe ricanwe rero mu buryo bw'100%, bisaba kuzimya andi mashyiga yose ukaricana ryonyine. Andi mashyiga asigaye ahinduka igitambo kugira ngo ishyiga rimwe ribashe gucanwa mu buryo bw'100%. Bivuze iki rero?
bivuze ko niba uhisemo akazi mu buryo bw'ijana ku ijana, andi mashyiga yose asigaye ni ukuvuga umuryango, inshuti n'ubuzima buzira umuze urayazimenya. Niba uhisemo ubuzima buzira umuze mu buryo bw'ijana ku ijana, ubwo akazi uribagirwa, umuryango wibagirwe, inshuti wibagirwe. Niyo mpamvu hari umuntu twigeze kuganira aravuga ngo iyo uhora muri jimu cyane ngo ikofi irananuka. Yabivugiye ko kera yajyaga aterura ibyuma ariko ubu ngubu ntabwo akibiterura cyane, ahubwo asigaye yita kuri bizinesi. Yahagaritse guterura ibyuma nyuma y'aho ahuye n'umukire. Umukire aramubwira ati rero nukomeza guterura ibyuma cyane ikofi izananuka. Ati ubu ngubu ushobora kunkubita turwanye kubera ko warateruye, uri gisore, ufite ibiboko, ushobora kunkubita ingumi nkagwa hasi. Ati ariko negeye hirya kubera ko ndi umukire, nshobora gufata abasore nkabanyanyagizamo inote za 5 nkababwira ati munkubitire uriya muntu, ngo bakaza bakagukubita. Ngo kuva uwo munsi yahise ahagarika guterura ibyuma atangira gucuruza. Ubu ngubu nawe amaze gutera imbere cyane, afite ubuhamya bukomeye rwose. Nuba niba uhisemo ubuzima buzira umuze rero ukajya uhora muri gym mu buryo buhoraho, wiyitaho, ukora ka siporo, ibijyanye n'akazi uribagirwa, umuryango wibagirwe, inshuti wibagirwe, n'ahandi bigenda gutyo. Gusa muri iyi theory bivuga ko byibuze ushobora kuzimya amashyiga 2, andi 2 asigaye agatuma uba umutsinzi kubera ko waba wayagejeje byibuze kuri 50% buri rimwe. Urugero ushobora guhitamo umuryango n'akazi gusa, akaba ari byo ushyiramo imbaraga zawe zose, nta kabuza waba umutsinzi nubwo bitaba 100%. Gusa ukazirikana ko ubuzima buri balance, ni ubuzima hahandi utunga duke tukunyuze, 25% ukabonera umwanya inshuti zawe, 25% ukabonera umwanya umuryango, 25% ukabonera umwanya ubuzima buzira umuze ukiyitaho, hanyuma indi 25% ukabonera umwanya akazi kawe. Ahangaha uba ufite ubuzima buringaniye, uba uri umutsinzi ndetse uba unanezerewe nk'uko ubushakashatsi bubigaragaza muri iyi theory. Ariko muri buri kimwe cyose nta na kimwe uba warakabije mu buryo bw'100%, nta na kimwe wabashije kugeza mu bushorishori neza mu rugendo rwo kuba umutsinzi. Gusa kuba umutsinzi burya nabyo bisobanurwa mu buryo butandukanye, biterwa na buri muntu uko abyumva. Hanyuma iri hame ufashe umubare w'abantu twita ko babaye abatsinzi muri ubu buzima bose, usanga bafite ubuzima butaringaniye. Haba hari icyuho uko byagenda kose, haba hari icyabaye igitambo muri bya bindi 4 navugaga haruguru. Ukagira amafaranga ariko urugo rukakunanira, ukagira amafaranga ariko nta buzima buzira umuze, ukagira amafaranga ariko nta nshuti, n'umuryango rwose ukakwanga kubera ko ntabwo ubonera umwanya. Nigeze no kubaho urugero ku bakire ba mbere mu isi. Ubushize nabahaye urugero kuri Elon Musk, uyu CEO wa Tesla cyangwa se wa SpaceX. Yigeze gutangaza ko byibuze akora amasaha 100 buri cyumweru. Muri make kuruhuka kwe ni hafi ya ntako. Yigomwe ubuzima buzira umuze kubera ko kuruhuka bitanga ubuzima buzira umuze. Ayo masaha aba ari mu kazi, kandi ayo masaha yayasimbuje umuryango we, yayasimbuje inshuti. Uko byagenda kose rero hari ibitambo atanga kugira ngo ayo masaha aboneke. Hari n'abandi bakire ba mbere ku isi bamaze igihe mu nkundura ya za divorce. Ibyo nabyo ni ikigaragara ko nabo bamwe na bamwe bigomwa umuryango kugira ngo babashe kugera ku butsinzi. Muri make ariya mashyiga 4 asobanuye igihe cyawe n'imbaraga zawe. Ubwo nashaka kubihuza n'iriya nkuru y'uriya mukunzi w'inzu y'ibitabo. Umwanya wawe n'imbaraga zawe nubiharira akazi cyane, hari bigomba kuba igitambo. Urugero umuryango, ubuzima buzira umuze cyangwa se inshuti. Umwanya wawe nuha umuryango cyane, hari bizaba igitambo. Akazi, inshuti cyangwa se ubuzima buzira umuze, bigakomeza gutyo. Yishaka rero ko buri kimwe cyose ugishyikira muri ibi navugaga haruguru, wiyemeza yuko nta na kimwe uzageraho mu buryo bw'100%. Ukemera kubaho ubuzima buciriritse bwa 25% ariko buguha amahoro n'umutuzo. Iri hame rero rigaragaza ko buri mahitamo agira igitambo gishingiye ku byo duharira umwanya n'imbaraga zacu. Niba utakaje amasaha 5 mu myidagaduro, ayo masaha 5 wakabaye uri mu by'akazi, wakabaye uri muri gym, wakabaye uri kumwe n'umuryango wawe, umufasha n'abana bawe. Ngira ngo noneho iri hame murimo muraryumva neza. Uko ukora ikintu kimwe niko wegezayo kigenzi cyacyo. Muri make amahitamo buri gihe aba ari ayawe. Urashaka kubaho ubuzima
bukora mu nguni zose ariko buciriritse buri kuri 25%, biragusaba gucana amashyiga yose icyarimwe uko ari ane. Cyangwa urashaka kubaho ubuzima buri mu bushorishori ku kintu runaka kimwe wiyemeje ukagishyira ku ijana, urahitamo. Biragusaba kuzimya ahandi hose, ucana ishyiga rimwe gusa. Iri hame rigarukira gusa ku mashyiga ane, ariko nanone ushobora no kongeraho n'andi mashyiga kuri gaze y'ubuzima bwawe, kongeraho umwanya wo kwiyungura ubumenyi, amashuri, umwanya w'impano, umwanya wo gusenga, umwanya wo kwitekerezaho, gusoma ibitabo n'ibindi bitandukanye. N'ubundi iri hame riraguma ari rya rindi. Nujya mu byo kwiga wenda akazi uraba ugashyize ku ruhande, nujya mu byo gusoma ibitabo, ubwo siporo uraba uyishyize ku ruhande, nujya mu byo kuririmba ngo urakuze impano, hari ikintu uko byagenda kose kigomba kuba igitambo. Kandi noneho amashyiga agenda ahindagurika uko ugenda usaza. Amashyiga wacanaga uri muto ntabwo ari yo uba ucana ugeze mu myaka 20, wagera muri 30 bigahinduka, wagera muri 40 bigahinduka, wagera muri 70 bigahinduka, gutyo. Ishyiga rimwe iyo rizimye riha imbaraga andi mashyiga asigaye. Iyo uri umwana rero amashyiga yawe aba atandukanye n'ay'umuntu mukuru. Muri make, amahitamo ukora mu gukoresha igihe cyawe n'ibitwara igihe cyawe niyo agena ubuzima ubamo. Iri hame rero ni ihame rikomeye ryuzuza neza ririya somo twize mu kanya muri ka gace twahari isomo ry'umunsi mu nzu y'ibitabo.